njura nawe Wese niba watetse urarira no kuziko. Ibyo birakureba. Tugaburira. Nese ibyo birakureba. Uburenganzira bwo guteka uyu munsi nabuguha. Nasiko wigize umusema waje ukicazwa muri saro ugategereza ko nzana ibi. Reka tujyane muri saro nyine tujye. Nese ibyo neza umuceri wanje. Kikare we. N'abana barabwirirwa. Arabwirirwa se bise ibiryo. Banza wino. Hane mas. Kaho usangira nibura n'umuhungu wawe kumwemera nabura mwima. Mujye muri saro nyine bazana ibiryo. Ego mwana wangu natwigende. Wino abishakira arabiza. Tambunye Cyane nkubwi mujuza wanga guteka zambyiteje. Ugeze kuri kisa mubisi. Usajijishwa miyo ntaza ko wari wahishe gikomana. Se wagihisha se. Eka nkubwire. Ni igikoma sinjugura isukari. Ese urumusha kumwera hano nta nubwo utuzanira. Hakuze nk'uyu mugore mwakagira imana. Ibi ni ibiki koko? Watuma tukajya muri sase ngusanga nkaguhereza ibyo wabyo kurya. Zana gutwara. Kandi umugore ndamucekije. Watuma tukajya muri saro ka. Ewe. Banza uryo uhage. Usanga nagufata igikoma nti wari ukimaze. Wewe wakizanye kugishana utagishaka. Ngaho banza uryo uhage. Sha. Narakumenye. Ntuzonye. Cyane narakumenye ntabwo uzongera kuzaza urya wenyine. Hegekereza mu gikoni kikabitikura. Kono yetu. Ariko ningura ndazisohoka ndasubira ndazijya gukoresha isitusi system point ubundi ni narabuze nashyimo sijya uri kure kudushye bambaje ko naswese habaye iki nyine mbaza ndabizi ora ni inkuru ngaho yawe tegenze bite oya nyine ndumva cyose cyane ntiwabyumva ariko nizere yuko utari ubushyire bw'irizuba gusa ndi kubona watuye ari izuba nta kibazo ni ibintu byo mu imbere habaye iki amutipe kwishuri ujya kumva ko akundi nyine nk'umuja mutaka nk'umukobwa ngo mbe bari guteretera asa nka marayika wanjye arasa nka Yesu wibise ko ni mwiza ni boga iri manisijoro wo kwishuri yego umwana nkawe uri kumva washyushye ngo wabonye umuvire kandi imana banzu ndebe simfite akazi uzi umutipe mfite ahubwo njyewe ameze ate ntabwo nabona uko muvuga ko ni mwiza wifs asanga ari ndibona no cicika uzi ko afite noneho kabaho icyo nshaka cyose akoze na kayo cyageze hari sure ice cream nishi nakubwiye ngo we nimugoroba uze kundeba ndabikora ariko ndimo ndashidikanya ko wanjye ashobora kuba ari mwiza kurusha wawe ceceka
Uretse reka mubwire nzamukwereka. Ariko ntuzapfuye utazahita umuntu mwara ndakuzi. Oya kareka ntabwo nava kuri uriya. Nashikaze. Reka tuzapange duhure turi bane. Yego. Charife twatiye. Ubani wabyumva. Ese mama yagiye. Sha. Mvuye mu kazi ngana weshi. Bako. Kuyaraje. Biteze. Nziza mami. Naho se shaka umusubiza. Utansuhuza se. Sama Yenda n'ababaye. Shari byiza None se ko nayerekanye numva muganira ku basore bimeze bite se? Oya seka. Ku myaka yawe se? Ku myaka yawe? Nibyo namubwiraga mama. Imyaka ufite uracyari ku ishuri. Ntabwo ikwemerera kuba wakunda ngo usare ku buryo numvishe uri kuvuga. Ergo urukundo rurizana. Oya. Nibera mukuru wawe. Mukuru wawe birumvikana yarangije kwiga afite akazi keza nta kibazo kandi ikindi muribuka neza ko nkeneye umusore. Mumwi? Ha? Hapo chirusa kuzangura ingufanyisha cyumba cyangwa kadimone cyumba cyangwa. Bona pe. Ndayibora. Ugiye hese? Una wambaye wakubisemo. Haromoriganye dufitanye gahunda n'igihe kureba. Umuki? Muriganye dufitanye gahunda n'igihe. Hano wamaze kubikigengere nukumva uzajya ufata ingendo zose wishakiye. Ukagenda ntawe usabye uruhushya. Ntarera ngo kubangamira abantu. Kubangamira Ugaburira umuntu imitsima ya buri munsi, nje mbona ndi umugore mbi uko nagenda. Urabona ngiye nkurya hari icyo ntwaye. Imitsima na dodo. Uziko hanze hari abana babuze ibyo barya. None wowe ugira amahirwe yo kububona none ngo nk'ubu wagize amahirwe ubona umushinga ukwishyurira. None ukomeje kwigira ikirara. Reba ibyo bisatsi byawe. Sinsinda. Urabona uzagarukira he? Sinza n'amanota meza. Imisatsi bitaniye no bihure no kwigana. Ubu nkuye muri mudi yo kwiga. Bona pe tuzambwe kwihora. Garuka hana semaye ngo urajya he mwana. Icatwa hano mbwire. Siko navuganye n'abaniga banje ko ngiye kubareba uko utari kuntiza wanditse ngigende. Mutinza. Ahambwira varero ngene nati. Ariko uguzi yuko uri kuvugana na nyoko cyangwa n'undi muntu wo hanze. Nutumvira nyoko uzumvira ndebu. Cyangwa ubugira ngo nkwereke kamere yanjye ariko abana bo mwabaye wagize amahirwe ubona umushinga ukwishyurira ntushaka kwiga urashaka kwigira ikirara ngewe amaherezo yawe sinzi ahantu azagarukira. Ubundi ngo icazwa hano se ntagaraba ndi kubwira ibyo wakwigira byose ndi nyoko nta wundi nyoko wazahara. Ase kunanira nanda kumvira ari kumva wabigize intambara amwihorere. None se iyo misatsi yawe wazayikuye? Murabyibuka neza? Yego, kwanja byuje. Murebe hano. Yego. Murebe uko mumeze. Ntacyo mubanye. Sibyo? Muri abana beza. Urabibona? Reba mukuru wawe. Nakabyuti? Yes. Siko na ice. Nagize amahirwe rero yo kugira abakobwa beza. Uretse nagize iki amahirwe yo kubyara abakobwa beza. Icyo nshaka kuvuga rero ni iki? Nshaka n'abasore beza bazima kandi ubwiza bujyane n'ifaranga. Muri kunyumva neza? Yego. Ubwiza bujyane n'iki? N'ifaranga. Apana kuvuga ngo ni ubwiza gusa. Abatipe biboga. Icyo nshaka kuvuga rero ni heza. Heza se barahaje. Icyo umva banzo nyumve. Wowe nta nubwo urageze igihe cyo gutekereza kuvuga ngo nabi oya uretse. Wowe ndashaka umuhungu ameze ati mama mfite umuhungu mwiza nk'uko ubyifuza afite buri kimwe cyose twifuza. Yego ntabwo nagenda ngo nzanire umuhungu w'imbwa muri uyu muryango wacu ukize gutya. Ni umuhungu mwiza ufite icyerekezo afite amamodoka afite amabizinesi menshi atandukanye.
urekeze kandi umwana agiye ukabanya rero kubera ko mashero yezo shuri bobara sibyo ngaho tuzi noneho ko ugomba kumukunda nanjye yego ariko mwembi mupange mushaka ukuntu mubazana hano bibaye byiza byaba umunsi umwe mwembi mukabazana noneho nkareba ese koko uwo wakunze arakubereye uwo wakunze wo warakubereye tukabanza tukamenya imyirondoro noneho nyuma yaho nibwo nzahita mbwira dadi bwe abakobwa bakuze bafite abafiyanse noneho tuzaba igisubizo cya nyacyo nyuma yo kumenya imyirondoro y'abo bantu tumenye niba koko baberanye n'abana banjye ugira ikibazo wanjye arambereye ngo okay noneho ngaho mukomeze uruganire ariko urananiwe uvuye mu kazi wa jya dushe numva dushe ubwo urebe no urebe icyo kurya kaba kaza komeza byibuhe iki ndamugaburira nta kibazo kameze nawe witegure urambabaje ngwate njye kwitunganya so merci kandebe nyine uko mbigenza kaba karimo dustafu twanyemeye twanje twuzuye ibanga mungu arimo afasha mbabarira ibyo bintu byawe ntabyo nshaka kumva ariko menone igihe kizagera nirya nkimara kugira ngo wige ubeho neza ariko ntushaka kumva uzakora iki ugendere ku mabwiriza wige maze numara kubona yawe nakubwira iki ariko ikintu cya mbere ngusabye mbabarira ukureho ibyo bisatsi Samu waretse nkigendera ko wambabare nkigendera urabyemeye cyangwa ntabwo ubyemeye ndabitekereza umva uretse ariko uzi yuko ari njye nawe twasigaranye na mushiki wawe uzi ko ari wowe wagize amahirwe yo kugira ngo ubone uriya mushinga ukwishyurira murumuna wawe ntabwo ubona ko yicaye iyo nabonye udufaranga sibwo njya gusubira ku ishuri none wowe ufite amahirwe 100% kandi ngo umuntu abona amahirwe rimwe mu buzima wasenga gatekerezo ndi kwigira basi se wisubiyeho ibyo bisatu urabikuraho ikintu ngusaba ndashaka yuko ugomba kugira amanota meza uriya mushinga utazongera kugirana nawe ikibazo n'ibyo bisatu ukabikuraho kuko buri munsi nicyo kibazo bahora bambwira mu nama urabyemeye ariko nyine nubwo mbyemeye simbyemeye kabana b'ubu mwabaye umwana umubyeyi arirya akimara akagira ubuhe akemera akarya ubusa ubugari n'imboga bya buri munsi ariko mana koko wowe wenyine wo kumfasha uyu mwana kuko njyewe nta kindi nashobora ni ukujya kugusengera nkasenga amanywa nijoro ariko nkareba ko wahinduka Nyirane! Umugore sikawuti undi mwaka n'Imana. Nyirane! Siko wambwira ngo izi saha uzigeze. Hako bundi wowe nukuguma mwikaye kuva mu gitondo kugera reba amasaha ageze. warureba ko ubusaya ntiyamenya ko utazi no kuvuga bundi nyuko niba aragukomoye hehe